Reka nkwifuriza ibihe byiza dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kukugezaho ubusobanuro bw'izina Enzo. Turebera hamwe n'ibiranga baryitwa bose. Enzo bikomoka muri rw'Ikilatini ku ijambo Vincenzo, niryo baba bahinnye nyirizina. Iri jambo rero rushaka gusobanura nyirurugo muri rusange. Enzo na wari umuhungu urangwa no gutekereza mu buzima busanzwe, nta kintu apfa gukora atatekereje. Bamwe mu bantu be bahafi kandi bavuga ko Enzo akoresha imbaraga z'umurengera ngaho bitari ngombwa. Mbese ngo kabone ibintu byose yabaye nko bishyiramo imbaraga zidasanzwe kandi bagakoresha ukuntu agera ku musaruro. Enzo kandi ngo abahangayikishijwe no kudatera imbere, aho usanga ngo mu bintu bimutera ubwoba n'ubukene burimo. Ngo niyakira umwana kandi ubona ko ahangayitse mu gihe iwabo abona ibintu bidahagaze neza. Enzo muri rusange kandi abakora ibishoboka byose kugira ngo atsinde ubwoba, kubera yuko buri mu bimubangamira kugira ngo agere ku byo yiyemeje. Enzo kandi mu by'ukuri aba ari umuntu ukomeye kandi w'intwaro udashaka kumva ko ibintu byaturuka ku ruhande byagira ikintu bimwangirizaho mu mibereho isanzwe. Enzo kandi abashishikajwe cyane no kubaha no kwitwara neza kugira ngo sosiyete yose ikomeze imubone neza. Ntabwo bikoreye ngo kwigaragaza, ahubwo nyine ni ibintu bimurimo kumva ko yakabaye intangarugero ahatuye. Enzo kandi ngo aba ari umuhungu wiha amahame menshi kandi ntiyigera ava ku izima, cyane cyane ku bintu yiyemeje. Ihame yihaye ngo aba yumva ryakurikizwa uko riri, kandi ibintu yumvishe ko ari ngombwa aba agomba gukora uko ashoboye akabigeza ku ndunduro. Enzo kandi ngo aba ari umuntu uba ufite inshuti azi neza umubare kandi ngo agakoresha uko ashoboye kugira ngo zose babane bishimanye, aho kugira ngo agire nyinshi ataza amakuru yazo. Enzo kandi ngo aba ari umuntu w'umuhanga cyane urangwa no gutungurana, aho ejo muhura cyangwa na mukanya yagukorera ikindi kintu ukaba wagira ngo ubona undi muntu sumwe mwahoranye. Abarangwa no guhanga udushya kandi buri munsi aba afite ikintu gishyashya yungutse, haba mu bumenyi no mu myitwarire ye ya buri munsi. Enzo ngo mu bijyanye n'akazi umwuga ari wo wose yahitiyemo gukora neza kandi akabyubahirwa, kubera yuko aba ashaka kudakora ikosa na rimwe ryatuma yica akazi ke mu bisanzwe. Shoje rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Enzo, ababyeyi bafite abana bitwa ba Enzo, tubifuriza amahoro y'Imana. Nawe izina wifuza ko tugusobanurira ubicishe munsi y'inkuru mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubiza. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ubundi izindi nkuru zose zizakugeraho uko tuzajya tuzishyiraho. Turabashimiye.